Historia Space GPN. Urakaza neza ku rubuga Historia Space GPN. Historia Space GPN, Jean-Pierre Ndekezi yashyiriyeho abakunda amateka ari ukuyamenya cyangwa se kuyabwira abandi. Sinje kukwigisha amateka, nje kukurangira ibirari byayo kugira ngo ushake na uvumbure. None rero munywanyi, kora subscribe, like ndetse na share, maze tugendane birusheho kuryoha. Buriya amateka ni ingenzi kuko ngo utazaho ava ntiyamenya wajye. Aho uri hose turi kumwe, ntawo hanze, ntawo hano, kuko isi yabaye mudugudu. Mu gutanga igitekerezo cyangwa se comments, wabikora no mu rurimi ushatse. Nubwo mu mateka tuzajya tubagezaho, tuzibanda hanini ku Kinyarwanda. Kubahana, kubaha igitekerezo cya buri wese, nubwo cyaba kinyuranye n'ibyacu, nicyo twifuza kuri icheno twahaye izina rya Historia Space GPN. Numara gukanda subscribe, ugakanda ku nzogera cloche de notification, kanda no kuri all, hatazagira ikiganiro na kimwe kigucika. Niba ubikunze, ukande like na share ku nshuti zawe. Ubundi uduhe n'igitekerezo kugira ngo dufatanye uru rugendo. Burya ngo iyo ushaka kugera aho ugiye ugenda wenyine, washaka kugera kure ukajyana n'abandi. Nongeye kuguha ikaze kuri Historia Space GPN. Ndi Jean-Pierre Ndekezi, ndagutumiye ngo dufatanye kumenya amateka, amateka adahimba, amateka y'umwimerere, amateka nyayo. Ni kuri Historia Space GPN.